imyizerere yacu gukunda ndetse no kumva ko benshi bamenye ibyo dutekereza bizimwe mu mpamvu z'ingenzi zituma dukora uko dushoboye kose ngo isibashe kutwumva mu gihe tubona isi itarimo kutwumva kandi ko bigoranye cyane ko yatwumva dushakisha ikintu kizatuma batwitaho kumva ngo ahantu runaka hari ikintu kirekire gusumba ibindi byose ku isi nta kabuza ndetse nta n'ukuntu nakunga utabyitaho nubwo waba utabishaka Ibihugu bitandukanye hirya no hino ku isi byubaka uko bishoboye bimwe kugira ngo bigaragaze imyizerere yabyo ibindi kugira ngo bigaragaze ubuhangange bwabyo ku isi ndetse ibindi bikubaka kugira ngo abantu bazabashe kubona umuntu runaka wakoze iby'ubutwari yamamare kandi akomeze kwibuka ku rwego rw'isi bityo icyo gihugu kibashe kuba cyakomeza kwamamara cyangwa se kuvugwa cyane ku isi Kimwe mu byubakwa havuyemo kimwe mu bintu byubakwa havuyemo amazu hari n'ibibumbano biba byatanzweho akayabo k'amafaranga bikubakwa imyaka myinshi cyane kugira ngo bibashe kurangira bimeze neza maze nyuma bikaza kurangira ariko bigoranye cyane ariko kandi ku rundi ruhande binafite amateka akomeye muri aka kanya tugiye kurebera mu bibumbano bisaga 10 bya mbere birebire ku isi ndetse na metero zabyo ndetse imwe muri byo turaza no kumenya impamvu byagiye byubakwa Ndakwibutsa kandi ko wakora subscribe hano kuri YouTube channel ya Red Blue JD nkubwira yuko kandi ushobora no kuduha igitekerezo ku byo yifuza ko twazakuganiriza mu buta muri kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine ku mwanya wa 10 mu bimbano birebire cyane ku isi turasanga Grand Buddha Ikingiki ni ikibumbano giherereye muri Rinxan mu gihugu cy'Ubushinwa ni kimwe mu bibumbano birebire cyane bigaragaza Buddha biherereye muri iki gihugu cy'Ubushinwa iki kibumbano cya Grand Buddha gipima toni 700 kikaba ndetse gikozwe muri bronze ibintu bikigira kimwe mu bihenze cyane kuri metero zacyo zingana na 88 Grand Buddha nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa 10 mu birebire cyane ku isi Great Buddha of Thailand nicyo kiyumbano dusanga ku mwanya wa 9 iki kiyumbano kiri mu gihugu cya Thailand ni nacyo kirekire cyane mu bibumbano byose byo muri iki gihugu imirimo yo kucyubaka yatangiye kuva mu mwaka w'1990 maze iza kurangira mu mwaka w'2008 ubwo iki kiyumbano cyuzuraga iki kiyumbano kandi cyubatswe muri sima ikomeye ndetse na zaho biringaniye aho cyakozwe ngo hagaragaze amategeko ya Theravada Buddhism kuri metero zingana na 92 za Great Buddha of Thailand iki nicyo kibumbano kiza ku mwanya wa 9 mu birebire cyane kuruta ibindi ku isi Peter the Great Statue nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa 8 iki kibumbano nacyo cyubatswe ngo hajye hibukwa uwari Emperor cyangwa se uwari umwami w'Uburusiya ariwe Peter wa mbere uyu mwami akaba yarategeze iki gihugu mu myaka isaga 43 yose iki kibumbano kandi kikaba cyubatswe kireye umugezi wa Moskva mu mujyi mukuru wa Moscow w'iki gihugu Peter the Great Statue yakozwe na Zulab umuhanga cyane mu bugeni aho yakoresheje toni 600 z'ibyuma ndetse na bronze iringani iki kibumbano cyarangije kubakwa mu mwaka w'1997 gifite metero 96 aho byatumye Peter the Great Statue kiba ikibumbano cya 8 mu birebire cyane kuruta ibindi ku isi Mwanya wa 7 turasanga Sendai Daikanon Sendai Daikanon ni ikibumbano giherereye mu gace ka Sendai ahangaha hakaba ari mu gihugu cy'Ubuyapani ahangaha giherereye hatuma abantu benshi bahegereye bakibona neza cyane kuko neza ari ku musozi muremure mu myizerere y'Abayapani bizera ko Sendai Daikanon mu kiganza cye cy'iburyo afite ikimufasha gutanga imigisha ndetse n'agacuma karimo amazi mu kiganza cy'ibumoso kamufasha gutanga ikizere cy'azaza ku Bayapani Iki kibumbano kuri metero za 100 nicyo dusanga ku mwanya wa 7 mu birebire ku isi. Empress Yan and Huang nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa 6 mu birebire cyane ku isi. Ibingibi ni ibumbano bisa nk'ari bibiri bifatanye aho byubatswe ngo habwe icyubahiro abami babiri babayeho mu Bushinwa ari nabo iki kibumbano cyitiriwe abami bakaba ari Yan ndetse na Huang. Imirimo yo kurangiza kubaka iki kibumbano yatwaye imyaka 20 kuko cyatangiye kubaka muri 87 kirangira muri 2007
Leta y'Ubushinwa ikaba yaratanze miliyoni zirenga 22 kugira ngo cyubakwe ndetse mu kucyubaka kikaba cyararangiye kireshya na metero 163 ibintu byatumye iki ngiki kibi kibumbano cya gatandatu mu birebire cyane kuruta ibindi ku isi. Guanyin of the South Sea nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa gatanu. Ikibumbano cya Guanyin ni ikibumbano giherereye mu gihugu cy'Ubushinwa mu ntara ya Hainan. Mu masura yakigera kuri atatu, abashinwa bizera ko Guanyin itanga imigisha myinshi mu bice byose irebamo, ndetse zimwe mu nyubako ziraho iki kibumbano kireba neza zihenda cyane kubw'iyo mpamvu. Iki kibumbano cyatwaye imyaka 6 kugira ngo kibashe kurangira, cyarangiye kireshya na metero 108 zakigize ikibumbano cya gatanu mu bibumbano birebire cyane kuruta ibindi ku isi. Ushiku Daibutsu nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa kane. Ushiku Daibutsu ni ikibumbano giherereye mu gihugu cy'Ubuyapani, gipima metero 110 ndetse hadashyizweho metero 10 zo kuva hasi. Ahandi hose Ushiku Daibutsu ikozwe muri bronze. Imbere muri yo usanga amasanteri zagufasha kuba watembera ukanamenya byinshi bitandukanye kuri yo cyangwa se kuri byose waba wibaza. Muri flo ya mbere ukinjira muri Ushiku Daibutsu wumva uturirimbo twiza cyane dutuje. Nao muri flow ya kabiri hakaba hari amashuri yakenewe kwiga ibya Buddha. Muri flow ya gatatu ho hakaba mibumbano bito cyane bya Buddha bisaga 30,000, mu gihe iyo ugeze hejuru ho ubasha kubona ubusitani bwiza cyane buri hasi ukanaruhuka ubuzima bugakomeza kugenda neza. Ushiku Daibutsu ireshya na metero 110 nicyo kibumbano cya kane mu bibumbano birebere byose byo kuri isi. Laikyun Setkyal nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa gatatu mu birebire cyane gusumba ibindi ku isi. Kikaba giherereye mu gihugu cya Myanmar mu gace ka Monywa. Imirimo yo kucyubaka yatangiye mu mwaka w'1996 irangira mu mwaka w'2008. Iki nacyo imbere muri cyo harimo elevate ibasha gufasha gutembera. Iki nacyo imbere muri cyo harimo elevate ibasha kugufasha gutembera maze ukabasha kwibonera ubwiza bw'umujyi wa Myanmar ugiherereyemo. Umuntu wasuye Setkyal anabasha kubona ikindi kibumbano byegeranye neza kiryamye hafi yayo, nacyo kirekire cyane kubera ko gipima metero 89 kuri metero z'iki kibumbano zingana n'116. Lakyun Setkyal nicyo kibumbano cya gatatu mu bibumbano birebire cyane ku isi. Spring Temple Buddha nicyo kibumbano dusanga ku mwanya wa kabiri mu birebire cyane kuruta ibindi. Iki kibumbano nicyo kibumbano cya mbere kirekire mu gihugu cy'Ubushinwa, girere mu gace ka Henan. Kikaba cyaratangiye kubakwa mu mwaka w'1997 kugeza mu mwaka w'2008 ubwo cyuzuraga. Gikozwe muri kopa, byanatumye imirimo yose yo kucyubaka itwara asaga miliyoni 55 z'amadolari y'Amerika. Metero zisaga 153 Spring Temple Buddha ni ya kabiri mu bibumbano birebire cyane ku isi. Ku mwanya wa mbere mu bibumbano birebire cyane kuruta ibindi byose ku isi turasanga Statue of Unity. Iki kibumbano cya mbere kirekire ku isi turagisanga mu gihugu cy'Ubuhindi. Iki kibumbano kigaragaza umwe mu bagabo baharaniye ubwigenge bw'Ubuhinde cyane, uyu nguyu akaba ari Sardar Vallabhbhai Patel. Kurangiza kubakwa kw'iki kibumbano ni kimwe mu bintu byashimishije cyane Minisitiri w'Intebe w'Igihugu cy'Ubuhinde ariwe Narendra Modi. The Statue of Unity yubatswe mu gace ka Sardar Sarovari hafi y'umujyi wa Vadodara, aho cyubatswa aha kugira ngo uyu mugabo ahabwe icyubahiro ari imbere neza yaho yavukiye. Sardar Vallabhbhai Patel akaba ari umwe mu bantu bakundaga cyane Ubuhinde, ku buryo benshi mu Bahinde bemeza ko yaza kuba kiriho atari gushimishwa na gato n'amafaranga yatanzwe ngo iki kibumbano cye cyubakwe, dore ko imirimo yose yo kucyubaka yatwaye asaga miliyoni 200 z'amadolari y'Amerika kugira ngo kibashe kurangira neza. Imbere muri Statue of Unity umeze neza nk'umuntu uri mu nzu, ndetse n'ubwo wamenya ko ari ikibumbano urimo, kandi kugira ngo utemberemo neza haba harimo asanteri zigufasha gutembera neza ndetse n'amayesikariye ndetse n'ibyumba bitandukanye byose bigufasha gutembera muri iki kibumbano. Kuri metero zingana n'182 za Statue of Unity, iki ngiki nicyo kibumbano kirekire cyane gusumba ibindi byose ku isi kugeza kuri uyu munsi.
mu gusoza reka tukwibarize ese mu bibumbano byose twabonye wakunze ikihe utekereza iki ku bantu batanga byibura miliyoni 200 z'amadolari kugira ngo bubake igisa n'ishusho y'umuntu umva se mu Rwanda hari umuntu runaka wakubakirwa ikibumbano kugira ngo azajye yibukwa kuri ibi bitekerezo ndetse no kuzindi ngingo zose wifuza yuko twazakuganirizaho icyo usabwa ni ukubanza ugakora subscribe ndetse ukibuka gutanga igitekerezo muri commentaire jya gukundira ukanakanda like hano kuri YouTube channel ya Red Brew JD ubundi ukabasha kubana natwe umunsi ku munsi turagushimiye cyane wowe twabanye mwari kumwe nange abayo Yvette Sandrine. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Gigeze bikubaho kwitabira ibirori inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si, abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet, buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko wari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko wari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe, uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza, uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo, ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Bugogo wahamagara kuri 0788 36 55 55.